Shalom, shalom. Ndabasuhuje mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ubuntu n'amahoro bye bibane namwe mwese aho muherereye. Numugisha cyane dufite uwo kumenya, ariko noneho tumenyeshejwe n'Imana ubwayo. Uzabifate nk'ikintu gikomeye ushoboye kumva Imana. Burya ni ikintu cyo kubaha birenze urugero. Kumva Imana ni ngombwa ko uyumva, ni ngombwa ko uyimenya, ni ngombwa ko uyihishurirwa, ni ngombwa ko uyisobanukirwa Imana. Ariko nanone ntabwo Imana munayisobanukirwa nkawe, ahubwo Imana ni ubwayo ihitamo kwihishurira umuntu. Ubumuntu niba ushobora kumenya ubumana, ubumana nibwo bwihishurira umuntu. Inkuru nziza ni uko ubumana bushaka kwihishurira ubumuntu, ahubwo ubumuntu kenshi usanga butita kuri uwo mugisha utagira uko ungana, uko Imana ubwayo ari cyo gitekerezo cyayo cyayivuyeho ku bwayo ikwihishurira. Iteka ryose wowe hakenewe iki? Ese wowe ushaka kumubona, ushaka kuyimenya umutima wawe? Ese urabiha agaciro? Ese urabyiteguye? Ese urabyakira? Nuko nguko bigenda. Na Imana ishimwe cyane kubw'uko uyu munsi wa none hari icyo turi bwunguke. Abakorinto ba kabiri igice cya gatatu umurongo wa 18 yaravuga ngo, ariko twebwe twese ubwo tureba ubwiza bw'umwami. Now ubwiza bw'umwami tububona hehe ubusanzwe? Ubwiza bw'umwami, reka mbanze nsobanure, kuko nanone mu gice cya kane nerekane ubwiza bw'umwami. Pawulo avuga igice cya kane cy'Abakorinto ba kabiri, igice cya kane umurongo wa 7 yaravuga ngo, ariko dufite ubwo butunzi mu nzabya zibumba kugira ngo imbabazi imbaraga zisumba byose zibe z'Imana zidaturutse kuri twe. Dufite amakuba impande zose, ariko nidukuka imitima turashobewe, ariko nitwihebye urarenganywa, ariko niduhanwa dukubitwa hasi, ariko nidutsindwa rwose. You see, na version ibi byazamwemo buranagire accurate, hari ukuntu itari ku murongo neza kubera icyo, kuko iyo urebye context Paul azana mimi yerekana nyine ibintu byinshi bisa nkaho byari birimo bijya mbere mu gihe cye, ariko ko ibyo byose nta na kimwe. And all this Paul avuze ngo ni independent, ni umuntu utafite ibyo bintu bidafite icyo bibwiye, you know. Yerekanaga mbega umucyo wamumurikiye no guhagarara ashikamye kwari guturutse mu mucyo umuvira. Now uwo mucyo ariko niwo nshaka kwerekana ngo tugende mu mibiri iteka urupfu rwa Yesu, urwa Yesu ng'ubugingo bwa Yesu nabwo bugaragarire mu mibiri yacu, ubu twebwe bazima dutangwa iteka ngo dupfe duhorwa Yesu, kugira ngo ubugingo bwa Yesu nabwo bugaragarire mu mibiri yacu. Izapfira ijambo imbere yacu izapfa, ni ukuvuga ifite mubuzi, ifite ikigaragazamo ibimenyetso by'urupfu, ngo ariko icy'Imana ishaka ngo ni uko ubugingo bwa Kristo nabwo bugaragarira maho ngaho.
you know nawe urabyumva nibi imibiri yagaragaramo urupfu hanyuma akakoreramo ubugingo bw'Imana urumva ikibaho ngo nuko rero urupfu nirwo rukorera muri twe naho muri mwebwe ubugingo nibwo bubakoreramo yerekanaga uburyo yitangaga n'ubuzima bwe bwari buriho ku bwabo yari yatumweho kugira ngo ubutumwa bwiza n'ubuzima bw'Imana bubagereho. Hari ibintu byinshi yari arimo acamo, mu yandi magambo hari abafarisayo, hari abayuda, hari abatara barwanyaga Paulo cyane, arabwo ariko ibyo byose ni kugira ngo ubugingo bubagereho. Now reka nkwereke rero iki gice cya kane umurongo wa gatandatu hagira ngo Imana yategetse umucyo kuvuturutse mu mwijima niyo yaviriye mu mitima yacu kugira ngo imurikishe ubwenge bwo kumenya ubwiza bw'Imana buri mu maso ha Yesu Kristo. Ndasubiramo, Imana yategetse umucyo kuvuturutse mu mwijima niyo yaviriye mu mitima yacu kugira ngo imurikishe ubwenge bwo kumenya ubwiza bw'Imana, subire mu bwiza bw'Imana, ubwiza bw'Imana buri hehe? Buri mu maso ha Yesu Kristo, buri mu maso ha Yesu Kristo, buri mu maso ha Yesu Kristo. Ibi bivuze ngo iyo urebye mu maso ha Yesu Kristo, wibuke niho hari ubwiza bw'Imana. Ubwiza bw'Imana buri mu maso ha Yesu Kristo. Iyo urebye Yesu Kristo mu maso, ububonye ubwiza bw'Imana. Ubwo bwiza bw'Imana nibwo bukumurikira. Okay, reka nguhe nk'urugero. Wari washobora guhagarara ukareba izuba ryacanye ukarireba mu maso, ukaryitegereza ukarireba mu maso, ukarireba ukaritumbera, ubundi ntibishoboka. In fact biragoye. Biragoye pe kurebesha amaso yawe utumbire mu izuba. Icyo ni ikintu kidasanzwe. Icyo ni ikintu kidasanzwe uretse uretse ngo ikizu kijya kibibasha. Oh my God. Now ikintu nshaka kwerekana iki nuko ubwiza bw'Imana buri mu maso ha Yesu Kristo. Iyo turebye mu maso ha Yesu Kristo tuvirwa n'umucyo w'ubwo butumwa w'ubwo bwiza ngo bukavira kandi mu mitima yacu, nicyo gitangaje. Tukumva umucyo uje imbere muri twebwe twarebaga mu maso ya Yesu Kristo. Mu maso ya Yesu Kristo niho hari ubwiza bw'Imana. Banagira ngo icyo ngicyo cyumvikane yuko ubwiza bw'Imana mu maso ya Yesu Kristo niko batubwiye hano ku murongo wa gatandatu. Right? Nsubiye ku murongo wa 18 w'icyo gice cya gatatu kibanziriza icyo gice cya kane. Ariko twebwe twese ubwo turebe ubwiza bw'Umwami. Now ubwiza bw'Umwami ari ubwiza bwa Yesu Kristo buri hehe? Buba mu maso he, nkuko twabibonye ku murongo wa gatandatu w'igice cya kane. Now nicyo gituma akomeza avuga ngo ariko twebwe twese ubwo turebe ubwiza bw'Umwami tubureba nko mu ndorerwamo mu maso hacu hadatwikira. Okay, kubureba nko mu ndorerwamo mu maso hacu hadatwikiriye bivuze iki? Kubureba nko mu ndorerwamo ubusanzwe ari kuvuga uburyo Kristo Yesu, ubwiza bwa Kristo Yesu na Kristo Yesu ubwe ameze nk'indorerwamo. Agakoresha ikigereranyo cy'indorerwamo isanzwe kugira ngo adufashe gusingira icyo yari arimo avuga. Ariko kandi akanatwereka ariko umwihariko uri muri iyi ndorerwamo. Kuko indorerwamo iri kuvugwa hano ifite hita aho itandukaniye n'izindi ndorerwamo. Ibyo ariko uko ariko nanone hakaba hari icyo yenda kuvuga kuri uyu mwihariko w'indorerwamo, aho wakwenda aho wajya guhurira n'indorerwamo zisanzwe. Okay, so indorerwamo zisanzwe ni iki? Tuzibonamo rero. Iyo umuntu ahagaze akareba mu ndorerwamo ubusanzwe abona we. Nubwo ngo iyo uhagaze imbere y'indorerwamo ubona wowe. Ubwo kandi kuvuga indorerwamo nzima. Indorerwamo isanzwe nzima nyine niyo kuroreramo, ureberamo wowe. Uzi ikintu kirangaje? Mu mateka ya muntu
nta muntu numwe urireba mu maso keretse reflexion icyo indorerwamo imwereza cyangwa se undi muntu ukurebera mu maso akubwira uko umeze wowe ufite ubushobozi bwo kwireba mu maso kandi ibyo nabyo ubwabyo ni ubutumwa impamvu ari ubutumwa nuko Imana yashakaga ko wimenya biciye mu kindi kintu my god sinzi niba icyo gitawe nuko ugomba kwimenya biciye mu wundi muntu now reka ngo urugero urumva indorerwamo zitaraza birumvikana ko ukusa mu maso wabibwirwa n'undi kureba sibyo niwe wakubwira atari kusa gutya ariko ikibazo kikaba gutya uwo muntu saramutse arebye urabona abantu bareba ibintu uko babireba nyine babireba nkabo aramutse abirebye nabi abirebye nabi ubwo wazira makuru ye mabaguhaye wera ko ari uri kukureba mu maso wowe utari kwireba mu maso icyo kintu nacyumva naye mpamvu noneho indorerwamo ifasha kurushaho kuko icyo gihe nawe nawe urirebera ugahamya niba ibyo umuntu avuga ari byo cyangwa atari byo ubihamirisha ubihamyute mu guhagarara ukareba mu ndorerwamo nawe byumvikane ko kugira ngo urebe mu maso hawe in fact kugira ngo urebe uko usa wese ni byiza kurebera mu ndorerwamo ariko by'umwihariko kugira ngo urebe mu maso hawe bivuga ngo Imana yateganyije ko umuntu adashobora kureba uko asa mu maso he bidaciye muri medium bidaciye mu kindi kintu uri kumva icyo kintu ni ikintu gikomeye bivuze ngo ikiguhamiriza uko usa ni ikindi kintu nanubwari wowe uko iyo uhagaze imbere y'indorerwamo muri make indorerwamo ni iri kukubwira uko usa ntabwo wowe ubizi niko ubibona indorerwamo ni ikubwira itusa gutya icyo indorerwamo yemeje ni icyo wemera nawe kubera ko uba wakibonye ariko ubibona okay ariko ibyo bintu ndavuze ngo bifitiye ubutumwa ubwabyo niki Imana yashaka kuvuga biciye nko muri uyu murongo nongere musome kugira ngo wumve ariko twebwe twese ubwo turebe ubwiza bw'umwami tubureba nko mu ndorerwamo mu maso hacu hadatwikiriye tubureba mu ndorerwamo nduvuga ngo tureba mu ndorerwamo kandi amaso yacu ntabwo atwikira ubwo nduvuga ngo twabanje kuza imbere y'umwami twahindukiye Kristo Yesu Kristo Yesu aratumurikira inyegamikorwaho numva inyegamo ni icyo gitambaro cyo mu maso icyo kitwikiriye amaso ku buryo ushobora kureba ndakubwiza ukuri uhagaze imbere y'indorerwamo ngo urebe mu maso hawe kandi hatwikiriye urumva ko udashobora kuhabona bivuze ngo indore inyegamo cyangwa aho hatwikiriye mu maso agomba kubanza icyo gitambaro kigakorwa kugira ngo ushobore kureba neza muri iyo ndorerwamo ariko umva igitangaza muri indorerwamo iyi ndorerwamo isanzwe itari ingiyi turi kubona ya Kristo Yesu indorerwamo y'abantu isanzwe ikwereka wowe ukusa mu maso itagize ikihindura urumva nicyo gitangaje ikwereka niba hari ikibi ufite irakikwereka ukihanangura niba hari ukusa nabi ukitunganya sinzi niba ubireba uritunganya you know mu rwego rusanzwe rwo kugira icyo uhinduraho kuko hari ukundorerwamo yakweretse noneho ukihindura uko ushaka guhinduka uri kubibona ibi rero bitandukanye n'indorerwamo ya Kristo indorerwamo ya Kristo ntabwo ikwereka aho udasa neza ahubwo ikwereka ko ukwasa ni kusa ukwari ni kuri wabibonye uri kubyumva wibuka indorerwamo yo ntihinduka ntiwayihindura ngo ariko ngo iri kureba naboya iri kureba neza amakuru iri kuguha naya ahubwo ikibazo gishaka kuba wowe ukuri kureba iyo ureba mu ndorerwamo isanzwe ikwereka ibintu ukwiye kwihinduraho cyangwa se ikaguhamiriza ngo usa neza indorerwamo ya Kristo ntabwo itubwira icyo twihindura ahubwo itwereka uko dusa kuko asa ariko dusa igihinduka rero ni imitekerereze yacu ikemeranya n'icyo turi kureba ko akenshi kiba gikabije kuba cyiza
Shalom, shalom. Sono mi sovrani, zo se ruggeranno.